uzabiki numara kwimaze kwa mukuru Saga Wonderful Nibyo urumva zaba kagambe Eh ubu nsanzwe uramukunda Eh uzatumukunda cyane Eh Nere handi wigeze umubona Eh Nere handi wigeze umubona Televiziyo Oh ese mama Eh Nojya kumubona Eh Ndakwifuriza rwo kuzaba nkawe sibyo Eh Uzakube nkawe kabisa Urumva ko namukunda sibyo Okay, reka tubasuze kandi twizere yuko umeze neza muherere hirya no hino abari mu bice bitandukanye by'igihugu waba uri hano mu Rwanda ndetse uri no hanze y'imipaka y'u Rwanda twizere yuko umeze neza birashoboka yuko utanameze neza reka tubwire ngo wihangane kuko burya ubuzima burahinduka nyine none abimeze neza ejo bikamera nabi ariko kimwe n'uko wabukize ejo ugakina cyangwa bukeneye ugakira urugendo ni Moriox Media hamwe n'urugendo TV twerekera mu bice bya Biryogo hangaha niho turi ndashaka kugira ngo twagiye kurya kwipira naho turaza kwibyaho ntago ari bibi ariko inkuru yatujyanye mwarayizi yamenyekanye ni umwana mvuge ngo yabaye umustari akiri muto ya ku myaka ye mike cyane mugisha umeze neza umeze neza vuga nyine tugende yangu uyu nguyu rone tugiye kuganira kujya bari muri ka free day free zone plutôt bari bari muri sporo nyakuba president wa Republika Paul Kagame ndetse n'abandi bari kumwe akana rwose tubona karamanutse karamuhobeye byari ibintu byiza cyane binejeje ngira ngo umuntu wese ukoresha social media yaba ku IG WhatsApp hirya no hino na akana mwamaze kubona niko twasero twicaye mu rugo turi kumwe na mama we turaza kuganira ari umwana tugane ndetse n'umubyeyi we tuze kuganira ngisha yanze kuvuga umeze mama ashimwe Cyane. Ndumva nishimye. Ndumva nishimye. Mhm. Iki kigushimishije. Ni ride. Mhm. Byo byishimo bya mbere. Mhm. Ugisha. Batse no guterura gutya. Sibyo tukamwiterurira. Sibyo. Ngavuvugire twigende. Niko. Amakuru wayamenye rero. Yego. Yego meze neza. Witwa nde? Ugisha Ari. Mugisha Ari. Ufite imyaka ingahe mugisha? Itatu. Uri igase? Mwakanga ahe? Mwambi. Mwambi rero hageze? Eh. Kukiye kigo? Eh. Kukiye kigo? Kapabe. Mere ikanze iki? Primeri ikanze iki? Gwamara. Gwamara? Eh. Umeze neza? Eh. Wari umuceri? Eh. Baguhaye? Eh. Nibyo? Ngese uramba? Washize. Washize? Eh. Yo ndihombeye. Sibyo? Yeah, ara ubuteke. Ndagori ubuteke. Eh. Nta kibazo. Sibyo nzagaruka n'ubutahuza. Umeze neza? Eh. Ejo narakubonye. Ngira ahantu nakubonye. Ni hehe? Naga. Hehe. Naga. Umuhanda. Eh. Ende wasuhuje ejo? Eh. Ende wagiye gusuhuza ejo? Kagame. Eh, wow. Wari umuzi? Yego. Gusa no hakuruka gutya kugira ngo urebe neza. Nyihisha ihagararire gutya hagarara hagarara twigende ubona none wa umusirikare sibyo wari umuzi se yagenze gute yagenze gute wambwira inkuru abandi bana nabo bayumva hagarara neza se yagenze neza wari uri ku muhanda wari uri gukora iki wari uri gukora iki arare kumureba Urai zagendera musuhuza? Urubizi ko ari we? Ya mwabyumvishe rero ni mugisha ari nyine waze kutwibwira ariko turi kumwe na mama we ndagira ngo tuganire atubwire umuko byagenze nuko nyine ibintu bigenda bigasakara hirya no hino bavuze ngo uriya mwana ko biri kose burya umugisha muri uko natwe hari imyaka tugeze mu turinze dusaba taragira gute tutarana musuhuza ariko kubona amuhobera ni ibintu byagaragaye neza ni ibintu byiza cyane kandi tunashimiranya kwa president Republika buryo abantu bose byiciro byose mwisangamo ndetse n'abakamwisangaho ni ibintu byiza cyane mu meze neza Shema Imana watwibwira nitwa mukaka mari kurusa magira ngo arwaye se kandi uyu munsi ari ubyishimo bwaje ndarwaye arwaye gripe pore sane hangana eje inkuru se yamenyekanye na se bimenye eh narabibonye kuri social media mm-hmm. no kugihe bamushyizeho
byagenze gute tubwire ejo umunsi watangiye gute umunsi w'ejo byatangiye mu gitondo abapolisi bari mu muhanda abasirikare umwana arabyuka ubona abapolisi buzuye umuhanda ngo habaye iki turamubwira perezida wa repubulika aracamo aragenda ajya kwiyambika iyo myenda mureba niwe wagiye kwitoranyiriza arayambara arangije abwira abana bagenzi ati tujye ka free zone kureba Kagame turamubwira nawe uhari ararira ndamufata mujyana yo ka free zone amubuze turagaruka niko kwicara ku muhanda mutegereje ajaramusanga ya namutungiye agatoki yumvisha nuko mu mashya bamureba aho ngaho arangije waramuharembuza Kagame aramurembuza agenda yirukanka ajya kumuhorera nyuma rero byaje kugenda gute babyakire gute nka mama we nabyakiriye neza kuko n'ubwa mbere nari mbibonye nanjye ubwe ndinze ngana gutya naramukora no mu ntoki abantu bose birabatangaza umva ko bitashoboka nyine nyuma rero guhera ku masaha y'umugoroba inkuru nyine yagiye hirya no hino kuri kubivuga ku ma social media iragendera trending aho abantu bose barayimenya amakuru yakugezeho byo waje kubyakira gusa nabyakire neza nk'ibintu bidasanzwe kuko n'ubwa mbere navuga no ku inyamakuru gutya inkuru zigacicikana ariko nabyakire neza nta kibazo byantwaye nyine wenda ari cyo byahindura mu buzima bwanjye nk'icyo utekereza byahindura nshobora kuba na byakamamara gutya umwana wanjye akabona ubufasha bwo kumwishyurira amashuri ibintu nk'ibyo byinshi ubundi tugarutse kuri Mugisha ari nyine mutubwire hafi imyaka ingahe yigahe usanzwe ni umuntu uri shapu nka kuriya ni shapu n'ubusanzwe no muri covid abagarima n'abapolisi ni gutya ameze yiga Rwamara muri garidene ya mbere afite imyaka ine nifubye kuri papa ntawe uhari cyangwa nuko mutabana ntawe uhari ariko kuba ariho ariho ntabwo ariho uri hangane cyane afite imyaka ingahe ine imyaka ine ajisha wambeshye wambeshye aya kucyubeshya niko none ubuzima bwe ni ubuhe rero muri rusange ubuzima bwe ni umuntu Mugisha amaze kuba umusitari ubu ngubu abantu bakeneye kumenya amakuru ye ubuzima bwe ni umuntu ugira utuntu tw'utugambo kunda gukubagana biraho ejo ari kumubuza kubivuga kaba akunda ishuri akunda kubyita ikunda kwirira imvange ikunda imvange niko none uratekereza ibintu ukuri kubyumva cyangwa uko wabibonye kubisa kose si ibyo bisanzwe wavuze ati n'ubwa mbere mvugiye mu bitangazamakuru gutya ubu ngubu uri gutekereza icyo uri kwitega ndi kwitega ibizava muri ano makuru muri kugenda mukusanya wenda hari icyo byangira akamaro cyangwa ku mwana ni ugutegereza ntawamenya uko bimeze none reka tugaruke mu buzima busanzwe wowe uri muntu iki ukora ibiki ubayeho gute kugira uno mwana Mugisha abeho ndi umuntu gutyo mbona nyine bisanzwe nirirwa aha nikorera ibintu by'uburaka hari abamamaga ngo dukorere amasuku nagenda nkabakorera amasuku nkitahira nicyo kibabesheje mfite undi mwana mukuru we cumi n'umwe mba hano kwa sogokuru byose uri kwemera Mugisha byose uri kujya ubyemera umutari wowe ushyiraho hano niko tumenya mama Mugisha ni nde kuko abandi bakeneye kukumenya mama Mugisha ni njyewe umwana w'umugiye mu kangahe we ga mu wa kane pirimeri ubwo bose mu
mufasha kuko hano ni kwa soko ni muri mu muryango nyine buri muntu abamenye ibyo naundi muntu mufasha wese warize warangije nago nize kubera ubuzima nago nashoboye kwiga papa wanjye yapfuye muri genocide nago nashoboye kwiga rero Yego. Hari ibyo umuntu adashobora kuvuga. Na papa wanjye yapfuye tariki 10 z'ukwa kane. Nari mfite imyaka 3. N'abavandimwe banjye nyine kubera ubuzima turatagarana. Nderwa na mujomba wanjye. Nagarukiye mu wa gatanu primaire bisanzwe. Ngaruka byangizeho ni ukuba nta bushobozi na mfite bwo kwiga nari naramenya kwiruka mu bintu bya farije abigerageje maze narabyaye bambwira ngo ni ukujya kwiga ibintu by'imyuga no gushakishiriza abana mbona nabishobora abavandimwe banjye ni bagerageje kujyamo kwiga nyine barabishobora umuntu abanza inshingano nyine ntabwo wakiga unashakisha amashuri y'abana cyangwa ushakisha ibyo barya ubu mfite imyaka 50 na mwe mfite imyaka 21 ee byose biba birimo rero urashaka nubwo ukubwira iki nice aho ukeneye kukumenya atakubumenya amenye nyine ninde abashanguza gusura mugisha bumenye ngo babaza ngo ninde ne ni gutyo ni nkura gutyo ni nagarukiye nyine muri uwo mwaka wa gatanu nta kazi na kamwe njya nsuzugura mba umugore mba mama mba na papa yaratuye ne naragarutse nza kuba mu rugo hano kwa sogokuru ariko uranashonje urashonje urashonje ugurira yawurute ujya uyinywa ndayikugurira si byo niko mugisha umusitari uramuzi ni umuntu umeze gute yambaye ingofero ikindi amarinete ikindi n'inkweto zifunze n'imyenda zifite ngo iki inkweto zifite ngo iki zifite ngo iki afuze eya fuze wawe ariko uzi ko usanzwe uri umusitari mugisha eya fuze nturayizi nibyo ku myaka 4 yawe uwo niwe bita umusitari nawe urabifite se ujya ubyambara usanzwe uri we rero usanzwe uri umusitari niko urumva numara kwiga uzaba iki uzaba nde urumva uzaba iki numara kwiga umaze kuba mukuru wonderful nibyo urumva uzaba Kagame ubu usanzwe uramukunda usanzwe umukunda cyane niyo handi wigeze umubona televiziyo ese mama niho wajya kumubona ndakwifuriza rero kuzaba nkawe sibyo uzakube nkawe kabisa urumva ko unamukunda sibyo umwana mwiza cyane ndagukunze cyane wakoze cyane kandi ndakugura yawurute sibyo mamugisha urumva rero katuganirije mwebwe abahaye amakuru abandi yayabimye bahavuye wese wa TV yanze kumuganiriza mpaka none se inzozi z'umwana urazumvisha
ibyo yabitagiye mu kuva ari muto motari yajya no kwiga yagiye cyakavuga ngo nge ndi Kagame papa wanjye ni Kagame n'ibyo muba mu mutwe n'ubwo ku munsi w'icyunamo cyaratubwira umwanze kujyana mu kiganiro cya Kagame Paul nawe se Kagame ninde Paul ninde ngo ni perezida amwanze kujyana byamubaga mu mutwe noneho biratangaje ngite niba ari consistance byarahuriranye kubanya kwa perezida kuko murembuza ati ngwino umwana izo nzozi zisanzwe ziri muri we byo numva ntiye afite gure na gusho ni nk'Imana yashatse kubimukorera kuko yabyifuje igihe kinini none izo nzozi wafite zo kuba umuntu ukomeye nka perezida uzakire gute umwana w'imyaka inavuga ati ngenza kandi ari urugero ndabyishimiye ko kubitekereza byo kwanga n'aryo kumva ko yaba umuyobozi ni byiza cyane bishimishije buri mubyeyi nzere ko giye kumufasha kuzikinkira be namwe mubimfashijemo cyane ya niyo na perezida ni umubyeyi babidufashijemo byamugera ari nk'ubutumwa utanga ushaka cyambere namwisabira kubona ukuntu abana banjye biga aho kubona aho nashyira umusaya nibyo ngibyo binywereye biba bihagije abana bakiga ndetse ukabona naho kuba ati nanjye kuti iwanjye byaba byiza kandi byaba ari amahire nk'uko bivuze ati ibintu byose burya n'Imana ibikora sibyo Imana ibikora uburyo byamenyekanye kuko hari n'abandi isuhuje benshi benda ntibyamenyekana gutya ariko byamenyekanye nta muntu ngo utabizi ati wa mwana kumbi ni mugisha ari nyine ubwo Imana yatunze inkuru rero reka twizere yuko iyo byagenda neza kandi inzozi z'umwana burya umubyeyi nabigiramo bari byanga sikiri sibyo kuko ushoboye ni bwa bushobozi bwawe bukeza mbaraga zawe nke burya birashoboka yuko inzozi z'umwana zigira gute zagerwaho birashoboka cyane tugushimira rero ku mwanya uduhaye kugira tuganire kandi tukwifuriza amahirwe masa murakoze cyane mugisha abagira ijambo mbwira ntahe rero ukura n'amperekeza ntumperekeza se wambwira ijambo rimwe ryiza koko ntahe rimwe ni byonyine uba umuntu ushobora kwifuza kuvugisha mama mugisha birumvikana ushobora kuvuga ati uwo mwana dushaka kumenya ubuzima bwe dushaka kumuganiza dushaka kumusura uraza kwihangana udufashe utange nimero niba nta kintu gutwaye kugira ngo washaka guhamagara kuvugisha abe yaguhamagara nimero zawe ni 0 7 1 9 1 3 8 basubiramo 0 7 1 9 1 3 8 handitsaye mazina Kakamari Kurusamu akoze cyane ugiye kumperekeza yanga yo ngukuru reka tubashimire mwese mwari mukurikiranye urugendo TV ndetse na Morox Media nizere ko ibi byanyu biri kugenda neza aho muri hirya no hino twe twafashe urugendo kuko abantu benshi bagize amatsiko kumenya ngo uriya mwana byagenze gute kugira ngo ahure na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame basuhuzanye amuhobe mwabonye byamuhoberanye ubwuzu byamuhobeye rwose umwana yabwiye mavuga ati ibintu ntabwo bisanzwe na nyakubahwa perezida arabitwemera arabimukundira aramuhobera ubwo rero bifuza kumenya amakuru ni uwa hehe twari tumusuye mu muryango ahangari mama we turaganiriye aduhaye ubuhamya hari n'undi mwana mukuru atubwiye imyaka 11 ubwo rero reka twizere yuko nyine amatsiko mwari mufite yo kumenya byinshi kuri uyu mwana no kumenya ku muryango we muyamenye ibindi dukora tumeze kubana namwe kandi twizere ko ibi bizagenda neza ko mama avuga ati ngiye ibyo nifuza ndetse no kwenda abana banjye bakomeza kwiga neza kuko ni ikimangayikishe ndetse nkabona no gushyira umusaya kandi namugisha inzozi mwazumvisha ati ngiye icyo nifuza ni ukuba nka Paul Kagame reka turote umwana turiho umugisha kandi tumwifurize ko ibyo byiza yifuza n'ibyo azagira gute byazamubaho turabashimiye cyane.